Inzozi zawe, wowe n'umutima mubi. Umva nyine, bureka nkubwire. Njyewe mfite inzozi nkawe zo kuzajya i Kigali, urumva? Ngo i Kigali? I Kigali wowe utararengana hariya, baba we. Mfite inzozi mawe wese ikibazo cyawe, ikintu nkwangira ma, ufite akavuyo, ugira umunwa, nta nubwo umanza ngo wumve ikintu umuntu ari kukubwira. Icyo kibazo. Ngaho mbwira. Wowe na Marita wawe nimukundane pe, kawe Ehe! cyakoze mwifurije Madarina umuryango. Cyangwa ariko Marita ubundi ko yagiye i Kigali, ubundi umuvugaho ibi Madarina unabimenyere. Madarina niwe wanjye, yuhu! Madarina ubundi uramwe ni icyuki we, kandi jya ukomeza nushake, nta nubwo nzanamwanga Madarina we wanjye. Ahubwo do. Iki? Ya Madarina. Madarina. Marita we! Marita we, umeze ute sha? Yewe sha, nari nakubuze. Yewe wowe. Umva nyine naje gutashya. Si ubuzima kuko uzabamo kweri. Dore murumuna wanjye arishimye, ari kumva ko ari bwo buzima agomba kuba, ariko njye mu by'ukuri ntabwo ari si bwo buzima nteganya kubaho. Nshaka kubaho ubuzima burenze ubu, kubyuka njya kwahira. Ngomba gushaka ukuntu nanjye nava muri ubu buzima basi bugahinduka, kuko mu by'ukuri inzozi zanjye ntabwo ari izo kuba mu cyaro pe. Nanjye nkeneye kuba umuhungu wo mu mujyi. Ibi ntabwo nazabivamo kabisa. Ubuzima buranze. Ye mama, bite? Nta mwana. Yego mama. Dore ya suka nayizanye. Yesuke no kwa dafoza baguhaye se? Ii, Ese umwana we isuka irahinga? None se Isuka ko ndeba ari agafuni? Nyine nari mbabwiye ngo bame isuka gusa, ntabwo nari mbabwiye iyo ba None se mwana sinari ngutumye isuka nini? Kicara hano, kicara hano mbwira. Ii, nyine ngezeyo nsanze daforoza. Iyi suka ni ntoya, iyi Mama, suka ntabwo we wayihingisha. ntabwo bitatse daforoza ari gusya imbetezi bayibenze. Yaguhaye se? Yamaye ku maganura. Wa mwana we, nawe ukunda amaganura. Wewe se? Ii, Kandi nari ngutumye isuka. none mama bari kuma ku Niyo mpamvu rero baguhaye isuka ntoya. Nyine ntacyo, ndaza gusubirayo. Kandi wa mwana ubwenge bwawe sinzi. Ako mama, Ntabwo isuka ndajya kuzana inini. Ahubwo yandika mubwire, uzi ko wa mugabo Feliciyani nsanze ari uri kwegera Agira ngo daforoza? mwana wa. Naba mwajya wajya guburana ngo ntabwo ari wamwinjiye, niwe. Ni wese? Wabibonye neza? Niwe Cyo wamwinjiye. ngukundira mwana wawe, uzi kumenya amakuru ko Yee, iyo mbera amakuru ko niyo mpamvu ngukunda Yego, cyane. mama, nawe Ndagukunda mwana wa, ndagukunda. Mbona Unyereza mwamwigize amakuru. nk'inzara muri abantu bakuru. Ndagukunda mwana wa, ndagukunda. Uyu se avuye? Mukambazira sinzi yavuye. Basanze Abaye. muri Uva muho uvuye. Musanze muri mu busutwa, niba ari ubwahe usha uwa nyoko kabisa. Nushaka. Uyu mwana wanjye ndamukunda, ndakwiyamye, ndakwiyamye. Yes. Mwana wa, ndagukunda. Uranyumvira nkagutuma ukagenda, nkazana n'amakuru meza. Ariko iki gihe Kino uzamarira iki? kirasuzugura. Uranyanga. Uzamarira iki muntu? Uzamarira iki? Zakumarira iki? Mbona nta kintu uzamara, dore umwana n'uyu. Yakubwiye ngo ubyare se? Bucurane. Mama, nurumva ngo uzabe ngo umubwira ngo umubyarira, ngo ntabwo yigeze abikubwira. Undi yakubwiye ngo mbyare? Nawe ushaka kumbwira ko ntari kukubyara? Ndamukunda, wowe ntabwo ngukunda. Ndamugurira Ntabwo n'ikabutura. ngukunda kubera imico mibi ugira, mwana wa. Mugurire Nzakujyana n'ikabutura. ngugurire ikabutura Ngora. n'ipantaro n'udukweto twiza, sibyo? Ko hari udukweto tugezweho twiza. Ye, nitujyana kwa Dufite amabara. nyirasenge, ye, nzakugurira ikibyo. Reba ibintu cyambaye, ubuze kivuye. Ntukambaze. Uvuye he? Urambaza iki? Se kivuye mu mujyi? Urambaza iki? Mu mujyi si iki cyane, azi n'umuhanda. Iki ntabwo ukizi nk'ikigali. Ariko mama, Niko usigaye uraragira, urahira, urengera abantu, ukora Igihe iki? cyifuzo mfite, muve muri ibyo Reka ngibyo ngo tucyombe, mwana ngo na tucyombe. nyina ngo mwakunda, ibyo se birandeba? Njyewe mfite umwanzuro, nshaka kuva hano nkajya mu mujyi. Agiye kuba Nkajya ikirara. nkajya Ugiye gukorera kuba ikirara, sibyo navugaga? Nkajya Bucura. gukorera amafaranga. Nibyo navugaga. No se murabona Ugiye ubu kujya i buzima Kigali? ndabona kugeza ryari? Ego, ugiye kujya i Kigali? Ngiye kujya i Kigali. Ntuzongera kwahirira inka rero, kagira inkuru. Ugiye koza amasahani se? Ugiye koza amasahani. Agiye kuyatekera abakire. Nishake nzabe n'umukarani, ntacyo ngiye. Aguma amazaba iki, azaba marine, njya numva ikigali y'abamarine. Azaba marine, urabona dore n'ipantaro yatangiye kujya. Wabonye ipantaro yambaye? Yarisoje nyine iby'abanyakigali njya numva. Ariko mama Njya numva mu Kigali ni uko bambara. Yashobora no kwiba Ibise amabona. byo ni ibiki yambaye ku maboko? Mwana, ujya umbwira ngo ukiri muto, ibyo ni ibiki muhungu? Ni ibiki? Ibyo bintu ni ibiki byo mu Basi ijosi? nanjye mvuge, murangeza kuvuga yawe, basi nanjye mvuge. Ngavuga, vuga icyifuzo cyawe. Nyine wabwiye ati nshaka kuva muri iki cyaro nkajya mu mujyi, nkajya gushaka amafaranga. Uzakora iki? Naba umukarani, naba Cyakora iki. igikarani cyakubera. Yego, cyakoze mbonye akantu kiyikiyeho. Ehe. Ese mama, umwana wa Ntazibara. Wowe se wowe wabyaye abakarani, mama? None ko ari byo ashaka. None se aho yakabaye Ni mu cyo gitifu cyifuzo. wenda? Uyu azaba gitifu. Yego. Ni njye uzabaye Uyu gitifu. azaba gitifu ahubwo, mwana wawe. Uyu azaba gitifu. Nzaba Ntabwo waba gitifu. gitifu. Njyewe ni njye uzaba gitifu. Yanze kwahirira inka, ntazajya gukura ibijumba, ntazajya kuvoma. Niko i Kigali ho bakora iki? Ubundi ntibashaka Mbwira, bakora iki? Reka azagenda, ubundi uzabona Mushaka agarutse. kunyumva? Ntabwo muraretse mukanyumva. Mwumve mama, mureke yumve, twigumane. Mwashyigikira. Bya biryo njye Mwashyigikira, mutashyigikira, ngewe icya mbere ngomba kugenda. Uwo ubwo bugoryi bw'umwana na nyina sibyo, ngewe birandeba. Umaze kubyimba. Nabyimba se? Umaze kubyimba pe. Yuzuye agakoroboyi. Kandi wa mwana, ndakureba ukanshisha. Ntakureba. Genda, genda. Uzacishe. Genda, genda, nzasigarana n'umwana wanjye. Dore umwana n'uyu mwana wawe, niyo mpamvu ngukunda. Reka gende ngaho. Nanjye Genda. nzajya nkuba wa mukecuru. Genda. Bya biryo byara nzajya mbirya njyenyine. Ndagukunda erega. Mama, njye tuzigumane.